ikintu kibi cyakubaho ni ukuzimirira mu gihe. Nje nazimiriye mu gihe, sinzi ukuntu nzavayo. Hasize imyaka 3,000 ndi mu gihe. Umujinya n'uburakari nari mfite bwatumye nsinda nshobora kwivana mu gihe. Icyari gisigaye kwari ukwihorera ku kiremwa muntu, kubera ibintu bibi byakorewe mu bumbe bwacu biragurimbura, biragwangiriza mu bunyamaswa butabaho n'ubugome bukabije. Niyo mpamvu nahisemo kwihorera ku kiremwa muntu cyari cyo cyose, aho kiva kikagera nari nkwiye kukirimbura. Ibyo byari biri mu bitekerezo byanjye, ariko impanga yanjye naje kwisanga ku isi itangira kumbangamira,